Hey guys, mumeze mute, mumeze mute? Ni umuhungu wanyu Left Hand ugarutse. Noneho ubu kano kanya nje kukwereka uburyo wakumva radiyo bitagusabye écouteurs. Rwose ibintu byo kugendana ama écouteurs birabangamye cyane, uba ubona nyine binateye ipfunwe. Ariko gusa ngiye kukwereka aka application wajya ukoresha ukiyumvira radiyo yawe nta kintu, nta sereri nyine, nta kintu kigoranye. Hano ikintu cyonyine kiri bugusabe ni ukuba data zifunguye gusa, ubundi nkakwereka aka application udownloadinga uzajya wumviraho iyo radiyo. Biroroshye cyane, nta nubwo binagoye, nta nubwo radiyo iba inasamira, uba uyumva neza 100%, wumva neza, ubundi umeze nk'urimo uraplayinga nyine ikintu barimo baraplayinga, wagira ngo murahagararanye, nta byo gusamira na bike. Ikintu biri bugusabe sasa, aka application tugiye kugakura kuri Play Store, tukadownloadinge, ubundi kajye muri phone, ubundi nkwereke ibintu ufungura, ubundi ujye wirebera, wiyumvira radiyo nta kibazo. Hano ikintu tugiye gukora, tugiye kujya kuri Play Store, niturangiza tukadownloadinge ako kantuza nyine. Dore Play Store ngiyi murayizi mwese nyine, dore ni iyi ngiyi. Nimurangiza tuyifungure. Niturangiza tujye ahantu bandika, twandikemo application bita Radio Garden. Radio Garden tuyidownloadinge. Radio Garden. Niturangiza tuyisearchinge. Dore ngizi baraziduhaye. Radio Garden ni iya kabiri irimo akantu k'icyatsi. Mubyumve, Radio Garden niyo irimo akantu k'icyatsi. Utazadownloadinga kiriya cyo hejuru. Aka kanditseho, aka kazinzeho akazeru niko Radio Garden. Niturangiza utegereze kabanze kidownloadinge, nigasoza ubundi uhite ukanda ahantu handitse open. Open mo murahabona. Ubundi dutegereze ko gafunguka. Dutegereze ko gafunguka, ntabwo gatwara n'igihe kinini cyane. Ubundi dutegereze gatoya. Uhita ukanda hariya muri kariya kantu ko hagati ugakandemo, utegereze ko amaradiyo aza. Reba turiya tudomo twose tw'icyatsi ni ama radio station. Ni ama radio station yose ari ku isi nyine. Gusa ngiye kukwereka uburyo wakwiyumvira radiyo zo mu Rwanda n'izo hanze ubishatse wazumva. Gusa ngiye kukwereka uburyo wakwiyumvira izo mu Rwanda. Izo mu Rwanda urahita uza hano handitse search. Search mo murahabona. Nurangiza uhite uza wandikemo igihugu ubamo nyine. Twe twibera mu Rwanda, uze ubyandikemo Rwanda. Uze ubyandikemo. Amaradiyo yose yo mu Rwanda urahita uyabona menshi hano hasi, Ijwi rya Gare, radiyo Imanzi, radiyo Mariya n'andi maradiyo nyine menshi yose muzi aba mu Rwanda. Ubundi uze uhite ukina iyo ushaka. Ukina iyo ushaka, wenda dukeneye radiyo Rwanda. Twebwe ntabwo twayikina ngo amajwi yacu yayumva kuko nyine ni copyright kuri YouTube murabizi. Aho nubikora birakunda, ntabwo bisamira ntaki, biravuga neza ku murongo kandi biryoshye. Wowe niba utarakora subscribe, kora subscribe kugira ngo ibyiza biri imbere bitazagucika. Muri comment wandikemo ikintu azagukorera wumva nyine ufitiye amatsiko kumenya, nzakigukorere ibintu bijye mu murongo. Turi kumwe, cawu cawu.